Niyo nacika inye ntabwo nkwama, nzakora kugeza igihe bizarya. Ndi ku muhigo wa kenshi naryama, ndimo ndakora amajoro no kwama. Niyo nacika inye ntabwo nkwama, nzakora kugeza igihe bizarya. Mbibutse gutambura neza, mwirinda iminsi y'abantu. Igicurwa muri shyamba, ndahiga ibitajwe muri no ge ndakanda benshi muri no trap. Ndafite kenshi nta mikino, abapeti dukora imbere imbere cyane mapari ateze. Twirinda ibibari kwinjira ku wundi yacu udafite si uzana ububono turobora ahaniga tuzavuga make. Urarya urimenye nyegera nk'uruburi, ukure mu bwenge nkurarure kidukura ibisenge bangu tugutaye imbere. This business no sleep, gangsta rasta, utazana ubufuri nka kwica. We, ndi ku muhigo wa kenshi naryama, ndimo ndakora amajoro no kwama. Niyo nacika inye ntabwo nkwama, nzakora kugeza igihe bizarya. Ndi ku muhigo wa kenshi naryama, ndimo ndakora amajoro no kwama. Niyo nacika inye ntabwo nkwama, nzakora kugeza igihe bizarya. Yeah. Bro, muza muwafatize siri dala. Ndi ku muhigo wa dola loso broko, wallahi shoni loko nzubisha mula muco mu bufare buzana amasugi muri cyo mwumve Imana muhabinjana abanzi kuri muvi mukwame mutuzuza nizo bitch zigira mu pussy. Ndi muri gang kashi, ndatera amapera mbate kuri pussy sarabasaro wasaze. We, unataka mimi hapa ubufare mucomo nkakora mukora umudomo shit imigo zipinda gang street nikaraga hasi mwe muri hasi imbaraga z'ibi baba nukuri no guhabya. We, let's get it. Ndi ku muhigo wa kenshi naryama, ndimo ndakora amajoro nakwama. Niyo nacika ntabwo kwama, nzakora kugeza igihe bizajya. Ndi ku muhigo wa kenshi naryama, ndimo ndakora amajoro nakwama. Niyo nacika ntabwo kwama, nzakora kugeza igihe bizajya.